Yesu ashimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe ukubera umunsi mwiza ubuntu bw'Imana burahari kugira ngo buguherekeze mu byo ujyamo byose nta kintu kinezeza kikazana ubushizi bw'amanga ko kumenya ko Imana iri kumwe natwe ko kumenya ko Imana iri mu ruhande rwacu ibyo bintu ni byicara mu mutima wawe ubuzima bwawe buzatekana uzagendana amahoro menshi uzagenda utikanga ikibi uzagenda wiyize nk'umwana w'Imana ntekereza ko nta murage utangaje nabonera hano mu isi nta murage utangaje isi yaguha urenze kuba umwana w'Imana ibyo nibyo twagizwe byo igihe twizeraga Kristo akatubira umwami n'umukiza w'ubugingo bwa twahindutse kuba abana b'Imana tekana ugubwa neza ibindi byose dukora yaba kwiga ijambo ry'Imana yaba gusenga yaba kwitoza gukiranuka tubikora nyine ko turi abana b'Imana turi abana muri ubwo bwami twitoza kuba nk'uko abana muri ubwo bwami babaho ibyo biragukwiriye bikakubera ubuzima turimo turasoma ijambo rya data cyangwa se ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu tugeze ku gice cyaho cya 22 kuva ku murongo wa mbere ngo maze rifazi umutemani arasubiza ati mbese umuntu yabasha kugira icyo amarira imana n'ukuri umunyabwenge agira icyo yimarira ubwe mbese ishobora byose inezezwa nuko uri umukiranutsi cyangwa se gutunganya inzira zawe hari icyo biyunguye icyo iguhanira ikagushyira mu rubanza nuko uyubaha aka kantu cyangwa se imirongo yanyigishije mu byukuri hari igihe dukora ibintu dushaka imana tugira gute dukiranuka tugira neza tukumva hari impinduka biri buzane ku kamero k'Imana ntabwo Imana ihindagurika ukwiri nuko nguko ni Imana y'urukundo n'imbabazi nyinshi ibice bimwe twabashije kwimenyaho nuko nguko ariko ntabwo imyitwarire yanjye igira ikintu ihindura ku Mana ntabwo urukundo rw'Imana rwiyongera ku buzima bwanjye kuko nakoze gutya na gutya rusanzwe ari rwinshi kandi ruhagije ni infini ni rufite itangiriro n'iherezo ni rugari cyane ntabwo rwongerwa n'ikintu runaka nakoze ahubwo ibyo njyewe nakoze bingirira umumaro umumaro kuko hari uko bimfungurira ikire cyo mu mwuka nkamenya Imana kurutaho bingira umumaro kuko bimpa kubaho nyine meze nk'uko abana bo mu rugo bwambi babaho ni njyewe bifitiye umumaro uyu munyabwenge ntabwo yize ubwenge bizungura we nta kintu Imana biyihinduraho reka mvuge gutya nevuga ngo biyungura nta kintu ahubwo biyihindura kuyungura si ikindi ni nk'uko natwe turi ababyeyi iyo abana bacu bakoze neza hari ukuntu bidutera akanyamuneza cyangwa se bikadutera ishema uko mufite ishema ry'igikorwa runaka umwana yakora ikindi kintu kigayitse nubwo ari umwana wari ikintu yari akwiriye kugikora ntabwo ariko bihindura ububyeyi ntabwo bihindura icy'Imana aricyo ariko kandi rushaho gukora ibyanezeza umutima w'Imana wowe ubwawe uzabyungukiramo uzumva ufite amahoro menshi hamwe n'Imana yawe nubwo yitaguta nubwo itagihinduka ariko hari ikintu uzumva gitandukanye abana b'Imana ba muri ubu bwami bakora ibyo Imana ishaka bafite ubuzima butandukanye nubwo abagomera Imana nkana cyangwa se batuye no muri zo ntege nkeye ku murongo wa gatanu ibi byawe si byinshi ndetse ibicumuro byawe ntibigira urugero kuko wajyanye ingwate zabo muva indimwe ku busa kandi wambaye ubusa wamwimye umwambaro ntiwahaye indushyi amazi yo kunywa kandi umushonje wamwimye ibyo kurya ariko ukomeye we yagiraga igihugu kandi uwahagwa niwe wakibagamo abapfakazi wabagenzaga ubusa n'amaboko y'imfubyi akavunagurwa nicyo gituma imitego ikugose nibiteye ubwoba bigutunguye biguhagaritse umutima n'umwijima nawo urakugose ukubuza kubona kandi amazi menshi akurenzeho mwibuka ko ibintu atari byo muribuka Yobu wari we Yobu yafashaga abo gufashwa Yobu yatabaraga imfubyi yatabaraga abapfakazi yarengeraga abatagira kirengera ariko uyu mugabo Elifazi urimo kuvuga arimo aribwira yuko haraho Yobu atakoze ibyo yagombaga gukora ntabwo ari byo ni urubanza rutarirwa Imana ishimwe ko Imana ifite uko itureba bitagendanye n'amakuru runaka nakuvugaho cyangwa amakuru runaka nakuvugaho ese ibyo biravuga ngo twe kwita kucyo abantu batuvuga oya dukora ibyo dusabwa gukora ariko Imana umucamanza utabera izi byose nk'ibi bintu Elifazi arimo avuga kuri Yobu turabizi rwose ko atari byo Yobu yari yaragerageje uko umuntu w'umugizi wa neza cyangwa se w'umukiranutsi yagerageza ku murongo wa 12 ngo mbese Imana ntiri hejuru mu ijuru kandi dore umutwe w'inyenyeri uko ziri kure nawe ukavuga uti iki Imana izi niki mbese yabasha guca urubanza inyuze mu mwijima w'icuraburindi uti bicu byari koko bibereye igitwikirizo bibuza kureba kandi iratambagira ku gisenge cy'ijuru mbese uzakomeza inzira ya kera y'abanyabyaha banyuzemo bakuweho igihe cyabo kitaragera urufatiro rwabo rutemba nk'umugezi aracyavuga ibitari byo ku buzima bwa Yobu ariko iki kintu avuze ngo dore Imana yibereye kure hari igihe abantu babitekereza muri ubu buryo umuntu agakora ibintu byanduye ubwo ndavuga ku batubaha Imana agakora ibiba akarenganya akagira nabi akumva Imana iri kure ititaye ku byo arimo akora muri ako kanya cyangwa se Imana idafite n'imbaraga zagira icyo zimukora niyo mpamvu abantu benshi bibwira yuko isi iri maboko y'abantu 100% babigenza uko bashaka bakibagirwa ko n'Imana itarebeshwa amaso ifite ijambo ku buzima bwa buri muntu ishatse guhagarika ikibi iri joro cyangwa uyu muntu ata cyangwa isegonda yarari bikoze ishatse kuburizamo imigambi y'abantu n'abakomeye yewe n'abategeka isi n'ibihugu yayiburizamo ako kanya iri jambo rero yavuze ngo nawe ukavuga ngo
cy'Imana izi niki mbese yabasha gucura banza inyuze mu mwijima w'icurabundi kwiri hejuru iyo ngiyo kure Imana twayita kwiri kure nubwo itari kure ahubwo ibera hose icyari mwiri n'ahantu hose ariko buri kintu cyose na buri detail yose bikorerwa mwisi Imana irabizi hari ibyo yageneye igihe runaka kwiherezo ry'isi hari ibyo ukemura muri none n'amaso yacu atareba hari ibyo yemera ko tubu twebwe abana b'Imana niki dukwiriye gukora no guhitamo kwizera iyo mana cyane cyane mu byo utumva wivunika umutima ushaka kumenya why kubera iki purwa kuki ngiye bingi bibyangezeho urimo uravunda umutima wawe kubusa imana niyo kwizerwa izi byose kurusha nubwo yaguha ubusobanuro burenze hari ibyo utakumva nkuko yo batakumva imana iza kumubwira cya kiganiro imana yagiranye na satani Yobu ntabwo yari bucyumve ngo tuve ngo none imana yamuhaye kubyumva aho gatowe kugira ngo azamenye ibya bizamubaho oya imiremerwe yacu n'imiterere yacu n'imigufi cyane n'imito cyane ugeranije n'ubudahangarwa bw'imana ku murongo wa 21 ngo none yuzuze nayo ubona mahoro ubwo nibwo ibyiza bizakuzaho ndakwinginze wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyire mu mutima wawe nugarukira ishobora byose ugashyira gukenerwa kure y'urugo rwawe uzakomera utubutunzi bwawe mu mukungugu n'izahabu ya ufiri uyite mu mabuye yo mu masumo maze ishobora byose izakubera umutunzi ni feza y'igiciro cyinshi nibwo uzishimira ishobora byose ukerekeza amaso yawe ku mana iri jambo ni ryo ariko ntirigendanye na none na situation ya Job cyangwa se n'ubuzima bwayo iri jambo ratwereka kwihana kukuri none yuzuze nayo ubona amahoro n'ukuri twuzuye n'Imana yo turi mu mahoro n'Imana kandi amahoro tuyazanirwa muri Kristo Yesu n'ukuri tuba amahoro ngo ndakwinyize wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo yashyire mu mutima wawe nugarukira ishoro byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera ibintu byose arimo avuga iyi mirongo kuva kuri 21 kugeza kuri 26 nibyo ukuri pe biradukwiriye ku muntu urimo wihana ariko se iyo wageze ngo ahangaha akeneye kwihana kandi byamugezeho bitarazanywe n'ibyaha hari ukuri kw'ijambo ariko tutakwishyira muri situation itari ahangaha bagushyize mu bihe bitari byo ku buzima bwayo 27 ngo uzayisaba na izakumvira kandi uzahigura imihigo yawe uzagira icyo ugambirira kikubera uko ushaka kandi umucyo uzamurikira inzira zawe niba kugusha uzavuga uti hariho ikimbyutsa kandi wicisha bugufi izamukiza ibi byose ni ukuri wicisha bugufi Imana iramukiza kugira neza kw'Imana ntabwo kujya kuba kure yacu hari ikintu yavuze ku murongo wa 24 ngo utu butunzi bwawe mu mukungugu n'izahabu yo firite mu mabuye yo mu masomo maze ishobora byose izakubera umutunzi niko ahantu dukwiriye kuhagera aho witeka tubera ubutunzi buruta ibintu byose by'agaciro dufite ariko mwibuke ko aya magambo arimo avuga ni meza ajyanye n'umuntu uri mushaka kwihana no kugira Imana ya mbere ariko mwibuke ko bitajyanye n'ikibazo cyayo Imana ni ngari kandi yaduhisha ibintu byinshi mu isi yo mu mwuka itemeye ko tumenya kubwo impamvu ntekereza ko ari iz'umutekano wacu n'urukundo rwacu ni nk'uko umwana mutoya uyu munsi muto cyane ufite nk'imyaka 6 wamubwira ibintu byose bibwirwa abantu bakuru ndamya ko waba wishe agatima ke kakiri gatoya imitekerereze ikiri mitoya hitamo gukomeza kwizera Imana no mu byo utumva yego no mu byo utumva Imana niyo kwizerwa Imana n'urukundo Imana n'inyembabazi ibyiza bigukwiriye nta kabuza bizagera ku buzima bwawe izakurwanira intambara nyinshi zimwe itazakenera ko unazimenya Imana iguha umugisha urakoze kuba mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza